Inshuti mudukurikiye bakunzi ba gahunda z'ibiganiro byacu twongeye kubasuhuza tubahaye ikaze muri iki kiganiro aho abatumirwa bacu badusangiza ubunararibonye ku bijyanye n'uko abantu bakwiye kwitwara mu rwego rwo gusigasira umutekano. Turi kumwe na Silvere Mwizerwa turagusuhuje tuguhaye ikaze kandi tugushimira aka kanya wigomwe ngo tuganire Silver uri Kigali mu Rwanda muraho murakomeye muraho murakomeye bwana Jean Claude Murindahabi turabashuhuje tunasuhuza kandi n'abadukurikira kuri radio yanyu kuri YouTube channel yanyu televiziyo yanyu ukunda gushyiraho ibiganiro n'abandi bose bazatwumva mu bundi buryo mwese impirimbanyi za demokarasi tunabashimira kandi abagerageza kugira ngo koko iki kiganiro nk'uko ugitangiye n'abahirimbanira demokarasi uburyo babikora ndabashuje rero amahoro y'Imana be muri mwe ya urakoze cyane Silver Mwizerwa wavuga iki muri iyi minsi ko duheruka kuganira udutekerereza ko hari abari bagiye kugushimuta ariko kubera ko utari wenyine kubera ko kandi wanatabaje hanyuma bakaza kureka ukigendera amahoro wavuga iki muri iyi minsi kubikureba mbere yuko tujya ku bya rusange muri iyi minsi umeze neza uratekanye nta mpungenge urakoze bana muri ndahabi ntabwo muri iyi minsi navuga ngo meze neza nko ku mubiri bwo maze iminsi ndwaye ndumva iki cyumweru gisa kirangiye ndwaye ariko agategeka ari kugenda kaza ariko ndashima Imana ko kunyongerera imbaraga hari igihe nagize ubwoba ntese kiragiye bamfata ko nyuma yaho nagiye ntumva ntameze neza haba baransindagiye nk'ibintu nkaba ndimo cyane ko banamfashe mu buryo bw'akavuyo kandi no banavuga bati intera hagati y'umuntu mu kwirinda COVID urya abantu nk'umunani baguhuriyeho rero bakuyora ntumenya n'uyirwaye nyine byanteye intoza ariko ubu intege zirimo zinaza ntiwamenya ibyo babagusize ariko ubu intege ziraza icyo gihe mwese uko mwakabaye ntimwari mwambaye udupfukamunwa n'udupfuka mazuru rega hari igihe tuvuga ngo ntibagapfukamunwa kandi ngomba no gupfuka amazuru n'agapfukamunwa agapfuka n'amazuru mwese mwari mutwambaye nabo ngabo bagufashe bari batwambaye ariko ngiye naje gushiduka kubera byarakavuye mbona nta nako nambaye urumva bari bamutubaje nyine karatakaye hasi kaguye hasi nyuma mbona barakampaye ariko bakampa nyuma nyine uko igihe cyose twamaranye ntako nari mfite ubwo urumva ko rero narandaho ngaho ntagafite ubwo rero mu bindi by'umutekano ntabwo wakwizera burya ngo iguhiga burya iguhora hasi nanjye ntabwo nakwicara ngo ntere agati mu ryinyo ngo byararangiye kuko niba abantu bari bagushimutiye mu rwego nka ruriya ugomba guhora ufite amakenga kandi ntabwo uba wizeye ntabwo utuntu nk'utwo ngo urebye urujisho cyangwa aho ugenda ukareba uko akureba nabwo uhita ubona ko harimo quelque chose qui cloche rendez-vous nawe ukaba ubibona nawe ukavuga uti hari igihe baba bari gutegura ibindi ariko burya nibyo njya mvuga nti mu byo dukora twizera Imana abantu bategura n'Imana yitegura kandi ari abamena amaraso nabo bagira haya ayabo bagakameneka bagapfa twese ntawaremewe kugira ngo azabeho ku isi nk'umusozi ubwo nibwo butumwa njya mbaha ibyo bakora ahubwo ikibabaje kuri bo nuko buriya bo basa n'abikoreye amagi twe nta magi rero twikoreye kuko bo baratugaye twebwe rero turabwira tuti umugayo uvuna uwugaya uwugawa yigaramiye ibyo batugaya rero birirwa batwirukankaho bavunika ngo baraduhiga ayo mafaranga bahagombye kuba bayakoresha mu gukora neza cyangwa mu kudahungabanya uburenganzira bw'abanyarwanda ahubwo bakayaha abanyarwanda bishwe n'inzara bamerewe nabi muri ibi bihe ndetse no mu bihe byashize bagatuza bagatura bagatunganirwa nibyo rero wari ukomojeho by'ibyo bintu by'umutekano wenda ture ugenda tubivugaho umutekano w'abantu Silve umbabarire gato mbere y'uko rwose ngira icyo nkubaza kijyanye n'aho ngaho wari ugeze tugarutse wari wagize
izo ntege nke z'umubiri kuba wiyumvamo kurwaye ariko waje kwisuzumisha usanga ari uburwayi wari wese burya busanzwe ku buryo uri gufata imiti uri koroherwa nta kibazo ntabwo ari impungenge nk'izo wabanje gukeka ibyo ngibyo wabisobanura abantu kugira ngo bisobanuke hanyuma dukomeze ni ka koba nyine kamwe kwa kaki umuntu nageze nti abantu bamfashe kuri abimeze bite ariko nyine ubu ndi gufata imiti ndi kubona hazamo kashanjuma kagiye bigenda bihinduka ndumva nta kibazo bizagenda neza ndamera neza ya urakoze cyane noneho ku byo wari ukomojeho uvuga uti uvuga ko mubibona ko hari igihe hato na hato mugira gutya ukabona ko mutarebwa neza mushobora no kuba mwabona ibimenyetso biganisha ku guhohoterwa ndetse kukanabaho nk'uko nguko bitangaho urugero ubundi biterwa n'iki hari ikibi mugamije kuba wowe wahohoterwa cyangwa n'abandi ubona biterwa n'iki impamvu ni iyihe ni ukubibeshyaho ni ibiki wabisobanura uta abantu ngenda mbona n'amakuru rwose y'abantu ubona babifitiye kuyamenya bambwira bati ni ukwitonda kwitonda rero umuntu yitonda uburyo bwose bwaba ari ukuroga cyangwa se gushimuta cyangwa se ubundi buryo ibyo byose birimo ariko nyine icyo kintu barakimbwaye n'ubundi buryo bambwira ngenda nakoresha abo rero ni abakunzi bacu burya ntawuba yangwa na bose hari ikindi rero wari umbajije uti ibyo bintu mubona babibakorera kubera iki kuko baba hari icyo baba bakeka reka mbabwire yuko ibintu FPR ikorera abanyarwanda kuva yafata ubutegetsi kuva yafata iki gihugu ntabwo ibakorera kubera ko hari ikibi bakeka ubusa aho barandurira imyaka abirirwa bashimutwa abafungirwa ubusa hirya no hino ntibyikibi bakeka ibintu ikora n'ibintu ikorera abantu si ukuvuga ko ari ikibi bakeka iyo gukeka burya ikora na manevure zo gufatanya kujyanye mu rukiko bakajya kuburanya ariko icyo nicyerekana yuko ibyo bintu bankoreye ari n'urugomo cyangwa se bari bagamije kunshimuta nuko nta kintu kizima kigeze gikorwa ngo bavuge bati hari ibyatsi kurega ikindi kandi natanze n'impuruza ndavuga nti tugiye kureba izi nzego za leta koko zivuga zivuga ngo ko zirwanya ibyango bitarana noneho icyo nakorewe cyo cyaranabaye ariko nta n'uwigeze ambaza ati bimeze bite nta n'uwo numvi cyakora icyo numvise ngo ni ukwimura ngo bamwe mu bayobozi bamwe babikoze aho ngaho ngo babajyanayo mu yindi mirenge ngo utwo nitwo duhanwa bajya baha abantu hari uwo bajyanye Mageragere n'undi numvise ngo bajyanye Kimisagara ibyo ngibyo ngo nibyo bajya bakora ariko ibyo ntabwo ibyo bankoreye n'ibyaha biri penali kuvuga rero ngo tuba nta kintu na gito twebwe twikanga ahubwo ni ikintu FPR ifite muri cyo cy'iterabwoba cyo kugira ngo ihohotere abatavuga rumwe nayo kuko nanone ikindi tuvuga iyo bagerageje gushimuta umuntu ari nayo ngingo twari turiho wenda reka tuyinjireho cyane kuri icyo kintu cy'umutekano ibyo bintu ni ibintu biri muri iki gihugu kandi byeze nicyo kintu gihungabanyije abanyarwanda ariko si n'icyo gusa n'ikindi kintu cyo kurasa abantu ukumva ngo umuntu yarashwe icyo kintu nakigarutseho ku nshuro nyinshi ku myaka myinshi harimo binyamakuru hano twagiye tubidebataho harimo n'abagendaga bavuga ngo umunsi ngo wamwirukanaho ngo buri makuru yasarwaye ngo ni ukumugaruza isasu hari n'abavuga bati niko bimeze ariko nagira ngo mabwire yuko nabisobanuye no ku rubuga rwanjye ukuri ganza nkunda gukoresha YouTube channel mbwira abantu niburya iyo urashe umuntu umuhungabanyirije umutekano nanavuga yuko n'icyo kintu ejo bundi umuvugizi wa polisi ejo bundi aherutse kukivugaho cyane ku muntu wa Rulindo bari barashe ni gapita ahantu mu ruganda rw'icyayi baramurasa ngo ni uko ngo yayagiye ngo bamufashe ari kunywa inzoga ngo ariruka umuvugizi wa polisi nawe aravuga ati ntabwo bakoze kinyamwuga none se ko ibyo bintu ubundi bisanzwe bibaho higeze habaho kinyamwuga ryari ko ibyo bintu byagiye bibaho twagiye twumva bagiye baraswa bari mu mapingu twagiye twumva baravuga ngo barashwe bashatse gutoroka
icyo kintu nongere ngishimangire mu iki gihugu ni ikintu kidashoboka yuko umuntu ashobora kutoroka ngo acike inzego z'umutekano inzego z'umutekano ziri kuhera ku rwego rw'isibo abumva isibo ni nka nyumba kumi ya kera cyangwa indi icumi kugeza ku rwego rw'igihugu n'abaturage byonyine umupolisi avuze ati mufate uwo muntu barakwizanira hari undi w'igisenyi mu 2019 nawe bahagaritse imodoka yari ifitiye udukweto asohokamo arirukanka ati kuva ndufite nari reka nirukanke ndebe ko batari butunyake bamwirukankaho bamuzana n'intoki amugeje ngo amukubita amasasu abiri icyo ngicyo narakivuze ariko abaturage naho rwose basa n'abari ya izo ni ingero rwose utanze ushobora no kuza gutanga izindi Silver Mwizerwa ariko noneho uretse kuba ubivuga ku rubuga nkoranyambaga rwawe ndetse ukabiganiraho n'abandi bakora itangazamakuru mukabishyira ahagaragara mu itangazamakuru ariko wowe wongeraho yuko uri n'umunyapolitiki ukora ibikorwa bya politiki ibyo ntibiba n'uburyo bwo kuba wagira ngo uvugane uretse n'inzego zegereye abaturage zo hafi aho ariko noneho kubera ko ari ikibazo gifite uburemere ugerageza no kuba washaka abafite imyanya mu butegetsi hejuru mu bafata ibyemezo kugira ngo ube wajya kubareba uvugane nabo wumve icyo bagitekerezaho wumve niba kibahangayikishije wumve niba bagiha agaciro n'uburemere bwacyo urabigerageje nabyo ibyo bintu guhera muri 2010 dushinga ishyaka muri 2008 niko twagiye tubura abantu ntagiye twigeze duhema ndetse tunandika tunabandikira guhera ku muntu wa mbere twabuze bitaga Rusangwa Aimable twanatanze n'ikirego ariko kugeza iyi saha cyerekanye ko icyo kirego kigeze kinakurikirwa haza abo bita ba Kirambere Dominique ibyo bintu twabigeje ku nzego z'umutekano abantu bose bagenda buri birengero nta kintu kimwe tutababwira ariko icyo bakora ni ukukumva gutya hari niba wenda abo babiri utanzeho urugero mwarababuze nta kanunu ntimuzi aho barengeye abo babiri gusa Kirambere Dominique nuko ari uwejo bundi navuga ejo bundi ko ari muri atari kera cyane atarashira imyaka nk'itatu ariko twaramubuze burundu si we gusa reba Ngirente James hari ba bazimbazi kidamye ni benshi cyane bagiye babura noneho mu kubura bakabura burundu hari n'undi wo ku Kibuye aho bita Karongi twigeze kubura nari ngifungurwa muri 2013 tumara ukwezi tumubuze noneho nza kumenya amakuru neza ukuntu yahamagawe n'umunyamabanga nshingabikorwa w'akagari ni akagari kanu bita mu Rubazo ni ku Kibuye mu gice gisa n'imusozi muremure ku mubazo wa Karongi aramuhamagara ati ngwino njye kuguha akazi ava iwabo aho bitaga ku mubuga ajya aho bita ku Kibuye mu mujyi akigezeyo imodoka iparitse ibiramufashe ariko ubwo hari umuntu nawe byamakenga yacu wari wamukurikiye nyine namubwira ati nibigenda gutya biragenda gutya ubwo uwo muntu niwe waje kuduha amakuru mara ukwezi ndi kumushakisha yamaze ukwezi rero yarabuze aza kuza ubwo ngo baramufashe baragenda bamurambika ahantu batitaha ariko yaje yarahamutse ku buryo twanamaze hafi nk'imyaka ibiri ngerageza kumuhamagara ntanayifate akanyihisha kubera uburyo bari baramuhahamuye gusa naje kumenya amakuru ye uburyo yari yarafashwe n'uwo wamufashe rwose ndayamenya Textuel Roman aho yari afungiye ariko urumva ko ibyo bintu rwose ni ibikorwa n'ubu ngubu ni ikimuga n'ubu ngubu yaramuga yarivuza ntabwo ameze neza ubwo nyine numvise icyo uvuga ku bijyanye no kuba mwamenyesha inzego zo hejuru mu gufata ibyemezo no kuba zagira icyo zikora iyo muzigaragarije ikibazo nk'icyo ngicyo uretse rero ibyo ngibyo mwebwe ubwanyu ku giti cyanyu ngira ngo hari n'ubunararibonye mwagerageza gusangiza abantu
kugize ikibazo cyuwe ubuze cyangwa cyugiriwe nabi uretse inzego zo hejuru zakabaye nyine zigira icyo zibikoraho ku buryo bufatika niba wowe hari ubundi buryo ubona abantu bakwitwara kugira ngo babashe kubonera umuti iyo baguye mu kibazo nk'icyo wabisangiza abantu aka kanya Sylvain reka mbwira abantu ikintu bagomba kumenya cya mbere nuko ibi bibazo by'umutekano muke ibi bintu byo gushimuta n'ibindi wenda reka mbere mu gushimuta iki ni icyaha kizagaruka abagikora bose yaba ari umuyobozi w'umudugudu yaba ari umutegetsi yaba ari indi kubera iki babyita gushimuta ubundi bagashaka kubikora nka kwa kundi bihehe izikiba umuntu nijoro ikamwirukanka nuko bazi ko byanze bikunze kumenyekana kwabo bizabagiraho ingaruka maze iminsi nkurikira ibiganiro ngwenda ku gace mu gatoya bikunda guca kuri radio byanjye umuntu ngo niba ngo ni muramuzi ubwo mwebwe ngo ni mukotanyi avuga ati twageragezaga natwe uburyo duhisha ibimenyetso kugira ngo batakubona iriya ibintu byo gushimuta n'ubundi ntago bazi ko bari kubikora mu buryo buri legitime bunyuranyije n'amategeko kuko bazi ko anytime bazabikurikiranwa n'amategeko babikora niyo mpamvu nabo baza bihishe bakaza bagufata ubundi mu gushimuta iyo bagufashe kuko njye iki kintu babaye nk'abakinkoreye inshuro ebyiri muri 2010 nabo babaye nk'ababikora ndi kumwe n'undi muntu nawe arasimbuka ageze hirya ubwo basana ntibabimenya arabivuga ati bigenze gutya nabwo murokoka gutyo babashyize mu rukiko bandega ubusa ndatsinda ariko baje kunsubizamo nyuma ariko icyo nagira ngo mbwira abantu nuko umuntu ntiyabona abantu baje kumwegera mu buryo atazi ajya bafata nk'ibisambo nabona abantu bamwegereye mu buryo atazi uwo ari we wese muri u Rwanda niba tuzi ko ari wishimo twabwiye leta tuti niba hari undi mutwe ushimuta abantu atari mwebwe muzawerekane bananiwe kwerekana icyo mbwira abantu rero umunyarwanda uwo ari we wese agomba kujya agenda afite ayo makenga y'uko gushimutwa byamubaho kuko n'abundi abashimutwa bose ntacyo baba bakoze yabona hari uje amwegera agashaka uburyo amwiyaka kandi akanavuza induru agakubita induru ku munwa induru akayiha umunwa kubera ko icyo kintu ni ikintu nanjye nzi mbaho urugero gatoya kwa Rubangura bigeze kuba ku mugabo yari yambaye amakoti ameze neza imodoka iraparika iparitse havamo abasore bane baza kumufata ku ngufu ngo ahiye icyo yavuze ati ndabazi mwebwe nta soni niba hari icyo mushakaho hari icyaha nakoze ubundi mushinzwe iki abandi bati turi polisi itambaye imyenda ubwo ngubwo akomeye ahangana nabo abaturage rero baje babantu bafashe imodoka barirukanka uwo mugambi rero uburasa umuntu ntakagira umuntu baze ngo bamufate butama abantu bajye kandi abantu bazajya kubona hari utatu Sylvain ahubwo aho utanze urugero hari nko mu mwaka hari muri 2018 ndumva ari muri 2018 gutyo noneho rero icyo gihe urabona abantu niba baraje bagahita baba benshi babandi bari bagiye gukora icyo gikorwa bagira ubwoba bakirukanka icyo gikorwa bakaba baracyihoreye ariko nanone iyo bagikoze noneho bagutwara ku ngufu hari abareba bagira za mpungenge zo kugira ngo uzaburirwe irengero burundu bakaba ari bwo bakujyana mu rukiko wenda baguhimbiye ibindi byaha cyangwa iki ariko mbabwize ukuri umuntu wese uzatangira muri za tentative ngo yatwangwa n'abantu batazwi bahita bigira nk'abatazwi koko bataba baboma ariko umuntu wese uzajya abona abantu baje kumushimuta ajya ahagarara yirwaneho abavuze ati muri bande n'abantu bari babireba ahuruza abantu kuko iyo babikoze bagaguterura nk'intama n'ubundi bahita bajugunya mu modoka ariko nabo nta mbaraga nyinshi baba bafite zo kuba bagutwara kuko umuntu araremereye kandi umuntu anafite imbaraga mushobora no kumara n'isaha yose mu kibuguru kubera ko niba batakoresheje uburyo bwemewe n'amategeko dufite inzego ubundi convocation hagombye kubaho bakagushyira mu rwego rw'umudugudu ukazitaba kugushimuta rero kuba ari ukugushimuta niba dufite icyo kibazo abantu bamenyereye experience
kuko nanjye nibyo mbabwira nanjye nageze mu murenge mbonye ibyo bimbayeho kubeshya niyambuye rwose ikindataka nakubise induru ku munwa bari bari mu maserivisi aho ngaho baravuga baraza barareba barahurura bari hanze barareba none icyakozwe nyuma nuko abo babikoze bakoze inama yo kujya bagenda babika babandi ngura ya rumusinzi ngo ni umuntu unywa ngo droge ngo yarateje umutekano muke ngo ariko ngo yanyuze ngo muri sanse yindi yatashye yagiye kugira ngo abantu biyumvishe ko bagumye bajishe bumva ko hanze bimeze ariko marerezoma bumva ko hanze byamenye ibyo by'ubusinzi byari bihimbano kandi nta nubwo nanamwe inzoga buriya nta nubwo nanamwe cyane yewe urumva ko buriya wa mugari ni wabeshya yabeshyira umuntu usomaho urumva ko w'ibyawe rwose ni ibindi bindi urakoze cyane kuduha izo ngero Steve none se nk'iyo bibayeho ko hari bagize ikibazo umuntu wabo bakabona ntatashye uwo munsi cyangwa bakamuhamagara bakabona ntasubiza kuri telefoni uko wagiye ubibona by'abantu usanga babyitwaramo bate kugira ngo koko ikibazo nk'icyo kibaye kibonerwe umuti iki gikwiye gukorwa iki kintu hari abantu babura imiryango yabo ikagira uruhare rwo kugira ngo ibure kubera ko abantu benshi si ukubeshya mu Rwanda bazi FPR baravuga bataba abantu nayibyumve abantu benshi baravuga bataba abantu nabicanye abantu bagira nabi barahimuka none yakumva nk'umuntu we yabuze akagira ubwoba kwegera nkatwe tuvuga ni dukubita kamo akagira nubwoba bwo kugira ngo akurikirane umuntu we ajye mu izo nzego baririza ariko izo nzego nta muntu bigeze bakurikirana nawe yigeze agarutse hari nabo hari nk'urugero hari uwo nigeze kubwikura namenye ko umuntu we yabuze rwose ngiye kumubaza n'itangazamakuru rishaka kumuvuga kumuvugira kandi uwo muntu we ndumva twamuganiriye ariko sinjaga kugira ngo ndeka mwihorere none ndamubwira nti gerageza uhaguruka uvuge nk'umuryango uko ibintu byagenze uvuge uko ibintu byagenze aragenda yigira munsi y'ameza aratinyagira ubwoba bwo kuvuga uko umugabo we yagiye kandi mu by'ukuri ibintu yari ari kubimbwira nkavuga nti nk'umuryango wawe wowe unanabivuze neza byagira ishingiro kandi nanabimubwiraga muri bya gihe ibintu byabaga bigishyushye umuntu agifatwa umuntu yahise agenda nka Zene Mutamu aragenda buheri ubwo rero umuntu birarangira nicyo nabwira ari imiryango umuntu wabo nabura kuvuga ngo birarangira ni ukuvuga iki Sylvie ni ukuvuga ko umuryango utongeye kumubona na rimwe ntabwo wongeye kumubona na rimwe kugezana n'ubu ngubu ubwo hashize igihe kingana iki ugereranyije hari nk'umwaka w'uwuhe bamubura 2017 gutyo numva ari muri 2017 wowe rero ukagira inama abantu uko babyifatamo bate ko abantu ngiye mbabwira babyifatamo nibabura umuntu ntibakajye bicara ngo baceceke radiyo yawe barayumva uhora kuri Facebook kugira gute yanareba n'umuntu ati se mu ndebere kanaka yakohereza message uhita umenya uti amakuru ya nayo nanjye abantu babakurikira ariko ikibazo ni wa muntu ugenda akicara agacecika ngo umuntu we yabuze kandi iyo dutabaje niyo tumenye uko byagenze sava ikindi iyo umenye iyo akubwiye ngo umuntu yabuze mufatanya kumenya amakuru akakubwira ati yari yagiye hanaha yahuye na kanaka noneho bigatuma dushyira ba bantu ku karubanda kandi abantu nabo bagerageze guhaguruka kuvugira abantu babo uko byagenze nagwa nk'urugero ingero ebyiri hari umugore twavuganiye umugabo we ngira ngo bambuze ukuntu ngo yaragiye ngo bababwiye ngo bajye i Bugande ngo guhahayo icyo ndumva twarakivuze abantu barabatwara ntibari banazi n'i Bugande n'iki igihe kirashira uriya mugore kugira ngo yemere kuvuga nabyo byabaye no kugira ngo mubwire ni dore bimeze gutya na gutya tubanza kugana ntitwari tunaziranye yemera kuvuga kuko ibintu byagenze nibyo nababwiye umuntu wabivuze ukavuga neza ushize amanga ku bintu byagenze umuntu wawe baramugarura akagaragara turi kumwe na James Munyandi reka dutangire tugusuhuza tugushimira rwose yuko aka kanya ugafashe kugira ngo tugire icyo tuganira urakomeye James
Muraho bwana Murindahabi murakoze kandi kuba muduhaye ikaze kuri itumanaho ryanyu kuri radio yanyu murakoze uvuga kubijyanye n'umutekano amaraporo yaba y'imiryango mpuzamahanga iharanira uburenganzira bwa muntu yaba n'ibihugu icyo bigenda bivuga ku bijyanye n'umutekano wa muntu mu gihugu cy'u Rwanda ko ugeraniwe ugarijwe utameze neza bagatanga ingero z'abicwa bagatanga ingero z'abashimutwa ariko noneho ntibigarukiraho gusa ugasanga ko n'uwo mutekano ikibazo cy'umutekano w'abanyarwanda bari no hanze mahanga naho icyo kibazo ugasanga gihari aha rero nkaba muri iyi minsi nagiye nganira na bamwe mu bari mu Rwanda imbere ubu twuheruka kuganira n'uwitwa Silver Mwizerwa wo mu ishyaka PSBera kuri avuga nyine ko hato na hato bahura n'icyo kibazo cy'umutekano muke mu minsi yashize hari bari bashatse kumushimuta aza kubivamo ubuhoro ariko no mu mahanga twumva bafite ibibazo by'umutekano ingamba cyangwa uburyo abantu bakwitwara mu mahanga kugira ngo umutekano wabo ubungabungwe ese ni ugucungira gusa ku bihugu bahungiye mu cyangwa n'abanyarwanda ubwabo hari icyo bakora nicyo kibazo ngira ngo ugire icyo wungura abantu urakoze cyane icya mbere ndagiye manze mbwira abanyarwanda yuko nta na rimwe babyumve neza na rimwe leta y'agatsiko kabaheza ngo ni kari ku butegetsi kazarekeraho kwica abantu waburi zirengero kujya kubarogera hanze kujya kubicirayo nta na rimwe bazabirekeraho kandi bazanahora bakoresha media zabo kumenyesha abanyarwanda ko hari abantu bishe impamvu zibi ni ukugira ngo bagire abanyarwanda ibikange ibyo mye twita terrorism ni guterrorizing cyangwa se kugira abanyarwanda ibisenzegeri by'ubwoba mu bwonko urabyumva ikigamijwe ni kugira ngo bo gusaba uburenganzira bwabo muri politike bo gusaba uburenganzira bwabo bo kuvuga ibitagenda neza bo kunenga leta bumve yuko uvuga wese baramwica uvuga wese abigurengera uvuga wese arafungwa uvuga wese arahimbirwa ibyaha uvuga wese libira mureba irajya kumuhiga iyari uvuga wese baramukorera dossier bayishyire muri Interpol ibanyarwanda byumve neza iri ni iterabwoba rigamije kubagececesha uburyo bwo kwifata ku bari hanze nicyo warubajije nta kindi icya mbere ibihugu abari mu bihugu by'uburayi nibura ni ibihugu twavuga ko bifite umutekano ariko ntaduye bihugu bishobora kurinda umutekano wawe ku giti cyawe kuko tubonye benshi dufite urugero rwa Rusesabagina w'ejo bundi bashimuse w'umubirigi afite uburenganzira bw'ububirigi yashimuswe nande yashimuswe na niyo mwungeri yashimuswe na niyo mwungeri afatanyije na RIB umukozi wa RIB nawe w'umubiriki yashimuswe afatanyijwe nande hari uwakonekise uwo niyo mwungeri kuri Rusesabagina ibyo biraho icyo nshaka kuvuga ni iki ndashaka kuvuga yuko tugomba kumenya yuko Kagame umutungo kamere w'igihugu n'umutungo w'igihugu impamvu awukoresha mu buryo bw'ubwiru adashaka gukoresha mu mucyo muri transparency nuko ukoresha mu kwica abanyarwanda batavuga rumwe nawe agamije guhamura abanyarwanda muri rusange so umwanzi abanyarwanda bafite ukomeye kurusha abandi ntago ari kari agatsiko kabaheza nuko ni agatsiko k'abanyabwoba ni agatsiko k'abanyabyaha ni agatsiko k'abicanyi so nta mwicanyi uba atari umunyabwoba umwanzi abanyarwanda bafite ni ubwoba bagomba gutsinda ubwoba kugira ngo batsinde agatsiko k'abaheza nguni bagomba gutsinda ubwoba mbabare gato nguce mu ijambo uravuga yuko nk'abari mu bihugu ibi byateye imbere muri Amerika muri Australia iburayi kwaho ngaho nibura uko biri noneho dufashe nk'urugero rw'abari muri Afrika wavuga ko babyifatamo bati mu kanya nari mvuze ntese birahagije gucungira ku mutekano w'ibyo bihugu bahungiyemo cyangwa hari uko babigenza ubwabo nagira ngo nkubwire ko n'uwo twaganiriye ari mu Rwanda Silver Mwizerwa nyine yavugaga ko iyo bagize ikibazo bakibwira inzego z'ubutegetsi
ariko bakagira n'ubundi buryo bwabo nabo bagomba kumva ko umutekano wabo hari icyo bakora kugira ngo babungabunge. Abo muri Afrika wavuga iki babigenza bate? Nabo mu Rwanda nabo nuko reka abo muri Afrika ikintu cya mbere nababwira ko njye nabaye muri Afrika imyaka myinshi mbere yuko njya mu bihugu by'Uburayi ndagira nkubwire yuko muri Afrika n'ahantu hari ruswa byoroshye kugira ngo Kagame akugure amafaranga yose bagusabaho mu gihugu cya Afrika kandi leta z'ibyo bihugu rimwe na rimwe zitanabizi hakoreshejwe bamwe mu bakozi b'izo leta ku giti cyabo urabyumva. So ikintu cya mbere Abanyarwanda bari muri Afrika bagomba kumenya ni ukumenya yuko bagomba kwirinda ibintu byo kujya mu tubari. Niba uzi ko uri umu activist ukaba uzi ko utavuga rumwe na leta ya Kigali utinyuka no kuyirwanya ku mugaragaro, menya kora ku buryo aho ukorera nta Banyarwanda bandi ngo kuko ari Abanyarwanda wizera ngo bamenye aho ukorera, bamenye aho utaha, bamenye aho unywera inzoga, niba unywa inzoga ibindi nibyo byo kunywa inzoga n'ibyo kujya mu tubari ibyo gusinda no kubye no kwirinda abagore ibyo byose izo nzira zose Kagame arazikoresha ibyo mabwira ndabizi. So ikindi mureke ibintu byo kwizera simvuze ngo bo kwizerana ariko birinde kwimariranamo, kwizera umuntu ukamwimariramo cyane muri situation turimo sibyo kuko turi ku rugamba rwo kurwanya abicanyi bakoresha uburyo bwose ku buryo banakoresha n'abavandimwe bawe urabyumva. So abari muri Afrika bagomba kwirinda icya mbere kwirinda ko inzego z'umutekano z'ibyo bihugu zimenya aho baherereye kuko birashoboka, ndetse babaye bafite abo bazi bashobora kwizera ko birashoboka nabyo kuko Kagame akoresha izo nzego nabo bashobora gushaka abo baziranye bakajya bibira amabanga ibyo birashoboka inzego z'umutekano bakabwira status y'umutekano wabo uko imeze nuko bagomba gufatwa kuko iyo uhanganye n'abicanyi kandi bazi gukora ibintu bya lobbying ugomba kuba nawe uri umu lobbyist mwiza urumva. So ikindi kintu nabwira nk'abari mu gihugu imbere n'abari hanze batavuga rumwe na Kigali, tugomba kugira inshingano yo kujya twamagana tukanavuga ku mugaragaro umuntu gushimutwa k'umuntu runaka, kumuvuga, kujya gukomanga ku bihugu bitanga inkunga bitanga amafaranga mu Rwanda abicanyi tukabibabwira tukabibutsa ko amafaranga batanga ariyo baguramo uburozi bwo kwica Abanyarwanda, ayo mafaranga batanga ariyo bahemba abashimuta Abanyarwanda, ayo mafaranga batanga ariyo baguramo amapistori amabunda n'ibikoresho bitandukanye byica Abanyarwanda, bakamenya yuko bagomba guhagurukirana kuko iyo umuntu agufasha economically abashobora no kugukondishoninga ejo no kuvuga ngo no amafaranga naguhaga niba utubahiriza demokarasi urubuga rwa politike niba utarekeye kwica abantu nanjye ndaza kuyagabanya cyangwa kuyahagarika urabibona. So iyo byo bivuzwe niyo mpamvu mvuga n'ikibazo cy'abantu nka ba idamanje kivugwa n'inteko ishinga amategeko za Union Europeenne kigenda kikajya muri mu Bwongereza kikumvwa n'abadepite ni ifungurwa rya Madame Ngabire ryibuka ifungurwa rya Diane Rwigara ryibuka ntago byakozwe ku bushake bwa Kagame, byakozwe ko abantu bahagurutse bakabivuga bakayibwira amahanga bagakomanga hose bakayibabwira urabibona. So ni ukuvuga ngo umutekano w'Abanyarwanda ari mu gihugu imbere ureba buri munyarwanda wese n'umutekano w'Abanyarwanda aho ari hose ku isi dufite inshingano zo kubivuga kubibwira amahanga kwibwira ibihugu byose bifite influence ku Rwanda nicyo nabavuze. Urakoze cyane James Munyandinda. Urashaka kubwira Abanyarwanda ko umuntu ugize ikibazo abambere akwiye kwegera n'abakora itangazamakuru cyangwa abakwiye kwegera n'abashinzwe umutekano kuko nibo bafite n'ubushobozi no kwirukanka mu gihugu hose hirya no hino kuko inzego z'umutekano nta gace zitarimo
cyangwa nabo bose icyarimwe ngo abo bantu bombi agomba kubegera icyarimwe ntazegene ngo yegere inzego z'umutekano ngo yicecekere ngo byarangiye kubera kandi ibyo azazibwira n'itangazamakuru azibwire abibwira n'abanyapolitiki twese tuvuga uko ibintu byagenze uko iyo nzego z'umutekano ashobora kuzibwira nazo zikicecekera cyane cyane ko nyuma biza kugaragara ugasanga zimwe muri zo nizo zari zimufite icyo kintu rero nicyo bagomba kumenya abantu babwira abanyapolitiki babwira itangazamakuru babwire n'izo nzego z'umutekano baziregera ku kibazo kimeze kandi icyo bavuze mu nzego z'umutekano natwe baze bakitubwire kandi dukumye tubotse igitutu bari kuromora icyo ngicyo ndumva aricyo kintu gihe urakoze cyane Silver Mwizerwa kuko ibyo tubwira ni ibintu bijyanye n'ibyo wagiye wibonera cyangwa nawe ubwawe ibyo wanyuzemo ku giti cyawe none dusoza ubundi baba bari ku butegetsi baba namwe mutavuga rumwe nabwo muri rusange abantu ntibafite inyungu ko buri wese agira umudendezo ntawahungabanywa mu mutekano we ngo avutswe ubuzima ngo ashimutwe ubundi si ku nyungu z'igihugu cyose muri rusange mwebwe mubona atari ko byumvikana mubona se abo bireba bose babyumva gutyo koko ikibazo gihari nuko niko ubutegetsi bw'igitugu bukora niko bukora ku muntu uwo ari we wese ushatse kugira ngo bumve badashaka ngo ntabwo bo mbega ntabwo bareba ngo Mwizerwa ko avuze ati kanaka umupolisi yarashe umuntu ngo kuko yirukanse cyangwa yamurasiye mu mapingu ntabwo barebe iyo mpuruza mba ntanze ngo barebe ikiza cyayo kuri wa muntu watanze rya bwiriza urugero ati bwiriza rishobora kuba ryaratanzwe n'ukuriye abapolisi n'urugero ati mujye mukora ibi ngibi ikintu bita sisiteme rero burya sisiteme uko ibimeze sisiteme iba ari sisiteme ariko hari abantu bava muri ya sisiteme nabo bakabanzi bamwe wumva ngo babaye ibigarasha hari uwo bashobora none nawe ushobora kugira ikibazo muri ya sisiteme bakamubwira bagahita none itegeka uti rasuriya uzavuga ko yashatse kwirukanka cyangwa yashatse kurwanya kandi yari umuntu wari umukuriye wumva icyo kintu koko icyo kintu ni ukuvuga ngo himitswe cya kintu cy'uko umuntu aburirwa irengero cy'uko umuntu araswa byanze bikunze na wa wundi wakimitse bizagenda gute kizamugarukaho mu gihe ya sisiteme izaba yamuhaze kuko si ubwa mbere tubona abantu benshi ndetse b'imbere muri FPR abahunga abaraswa mwebwe mutavuga n'umwe n'ubutegetsi murifuza ko mwakora ibikorwa byanyu bya politiki kandi mukabikora mwumva mutuje ntacyo mwikanga ntawe mubangamiye ariko nta n'ubangamiye namwe umutekano wanyu ariko ku rundi ruhande ntibaza ko ufite ubutegetsi iyo abantu bose bariho mu mudendezo nta kintu mbese bumva banganye ubwo butegetsi ubwo butegetsi baba bishimiye yuko bufite uruhare rukomeye mu kugira ngo abantu bose bamererwe neza ariko niba hari abahungabanyijwe umutekano wabo bakagira ibibazo byo guhohoterwa si nicyo nibazaga nti ubutegetsi bwo bubivanamo nyungu yihe mu gihe abantu batangira kubona ko butabitayeho mu rwego rw'umutekano cyangwa ko no guhohoterwa batangira kubwishisha icyo ngicyo nicyo navugaga nti muri rusange hari udafite inyungu ko umudendezo kudahohoterwa kuba koko umuntu yabaho yumva ko atikanga izo nzego z'ubutegetsi zishinzwe umutekano ubwabyo nibazaga ko buri wese yakabaye yumva uruhande rwa arimo rwose yumva ko bifitemo inyungu kubishoboka bite tuvuge nkamwe muri ku butegetsi mwebwe muri base imbere kure mwumva mutaba mufite ikibazo cyo kubonwa nabi n'abaturage hari ubaye ahohoterwa bikarangiriraho nicyo ngicyo nibazaga yuko buri wese yakabaye yumva yuko afite inyungu ko nta ukeka ko uwo mutekano ubuzwa no kuba byaba binyura no mu nzego zakabaye ziwubumbatira hari icyo bivugaho dusoza icyo uvuga ni ukuri tunahereye no ku ibyo bihugu byanyu murimo byateye imbere bifite demokarasi ubona ko umuturage aba ari kizigenza
umuyobozi aba ari umugaragu w'umuturage. Buri ndi muri demokarasi nta n'ikintu buri witwa umuyobozi aba avuze imbere y'umuturage. Umuturage ni we ugena kandi bagatona konte kuri principe de la majorite, icyo la majorite yemeje. Buriya rero ni ukuvuga ngo aba bayobozi aba bategetsi bahaye ubwisanzure abaturage ni inyungu zabo, ndetse zikaba n'inyungu zirambye. Aho kugira ngo barebe za nyungu z'akanya gatoya ngo wenda tuvuge nk'urugero, hari ikigo runaka kiri gusahurwa cyandi gusenyera abantu hari yangamije kugira ngo mpacuruze nzahunguke, bakibagirwa yuko uramutse ukoze neza abaturage nabo bakazamukira bazatanga umusoro, noneho nawe ubutegetsi bwawe cyangwa sisiteme yawe ikazaramba ikazabaho mu buryo burambye. Ariko byenke uzagenda uhemukira abaturage ubahoza ku ngoyi, ubahoza ku munigo, nawe nicyo gihe cyawe cyo kwirangiza kiba kiri kurangira. Hakabaho rero ingaruka mbi kuri wowe uri ku butegetsi, kuko wowe uri guhe urashaje, wowe ufite imyaka 60, 60 n'indi, urimo uragenda uminuka. Ingaruka mbi zizasigara ziba ku bana bawe n'umuryango wawe mu gihe rwa rubanda ruzaba rwahagurutse rukagukuraho burundu. Dufite ingero nyinshi ubwami nta bwami ugiye ubara ngo abami bari batuye hehe ba kera bandi. Icyo cyumvikane neza Sylvie, wenda nshobora kuba numva rwose ibisobanuro uko bitanga, ariko kugira ngo wenda bitumvikana nabi cyangwa hakagira ubifata uko utashatse kubivuga, numva ubundi ntawakaba yagira ahahurira cyangwa ngo aryozwe ibyaba byakozwe. Umwana wawe ntakwiye kuryozwa ibyo wakora, umwana wa kanaka ntakwiye kuryozwa ibyo yakora bishobora kuba bifite aho bidatunganiye. Nagira ngo ako kantu hatagira ugafata nkaho ushaka kuvuga ko hari ukwiye kuzabyoza, hatagira ugafata nabi. Ahubwo nari ndebeye muri ya ndorerwamo y'ibi bihugu byacu byo muri Afurika cyangwa ahantu henshi mu bihugu byinshi ukunda kubona bite n'ubuhemu bw'abantu bari ku butegetsi, ugasanga ingaruka ziragenda ziza ku miryango y'abana. Two kujya kure tujye ku mateka y'abacu y'u Rwanda rwacu. Ubu ngubu hari abantu benshi bahunze bari ku butegetsi, na n'ubu ngubu uzumva ukuntu babirirwa baharamba ngo abana bo muri jambo. Hari igihe wari wumva bantu batirirwa babirukana bakora akantu gatoya bati bara n'abana b'interahamwe, n'abana babandi, abana bo kwa Habyarimana n'abana ba gutya na gutya. Ukumva byanze bikunze cya kintu ababyeyi bagiye bakora kiragaruka kigira impagite kuri kuri wa mwana. Kandi nanakubwirega biologiko manini n'ibintu binumbi uzarebe, iyo umweye itaba utwite rigira ingaruka ku mwana. Ni ibintu rero bigenda bisa n'ibikurana. Ariko twebwe icyo twifuzaho muri pesi mbera kuri ntabwo tuzahura abana kuko se yaba yarakoze nabi, ahubwo icyo tureba ni uko abana ni iby'ababyeyi baba barakoze, ariko tutavuze ngo abana nabo ngo umuntu aziruka ku bana cyangwa yiruka ku miryango. Kandi udafite icyaha aba ari inosa, nyine nta cyaha bafite. Ariko ikibazo ni uko dutekereza pesi mbera kuri atari ko wenda nk'abandi baba batekereza. Hari abandi baba bari bakirimbuzi cyangwa bavuga bati si kwita wenda kirimbuzi cyangwa mu myumvire yabo agana. Nigeze no kumva na Tito abivuga, ngiye hari igihe nigeze kubyumva, sinzi ikiganiro nigeze kubivugamo, avuga ngo abana b'agaturika ngo baba ari abagaturika, yerekana ko umuntu waba warakoze icyaha n'umwana we nawe baba bamubara icyaha. Kandi na n'ubu na sisiteme ya Ndi Umunyarwanda iravuga ngo musabire ngo ababyeyi banyu imbabazi ngo mwabanamwe kandi umwana ari victime nta kintu yakoze. Ni wa muco rero nkubwira nti wa muco w'Abanyafurika, ariko nakwita kutari umuco mwiza. Tugize ibyago akajyaho abafite uwo muco, bya bintu ababyeyi bakoze bizagaruka ku bana n'imiryango yabo. Ariko twebwe si ibyo twifuza, ntabwo ari cyo twifuza yuko umwana yaba victime y'ibyaha bya se. Icyo twifuza noneho ni uko noneho wa mubyeyi yakora neza kugira ngo azakore umuryango we neza, anateganya ati deshwa ishuri iyi ngiyi irashoboka n'iyi ngiyi irashoboka, ariko nibasanga narakoreye neza umwana wanjye bizamera neza. Tumere nka Tanzania, abaperezida babo baraganje bameze neza, barasimburanwa ku butegetsi mu mahoro n'ibindi bihugu nta kibazo bafite. Ntitwasoza turi mu minsi nk'iyi y'ukwa kane, aho abanyarwanda bongera kwibuka bakunamira
bakazirikana inzira karengane zishwe muri genocide ndetse bakanungurana ibitekerezo uko bakubaka igihugu cyiza kurushaho mu bihe biri imbere ntago twasoza rero duhuye muri uku kwezi kwa kane ngo tutakubaza mu muntu tumwe dusigaranye ubaye hari ubutumwa bujyanye n'ibihe nk'ibi ngibi ubutumwa ku banyarwanda bose muri rusange ubutumwa nubwo mutagatifu Kizito yasigiye abanyarwanda kandi ni nabwo buriya n'abasenga cyane hano bahora babona kubabarirana icyo ni igikorwa ngirira ni kuki bavuga ubutumwa buhora buza kuki Kizito yaje avuga ati kubabarirana mbabarira Jean Claude nanjye nkubabarira nicyo kintu ijuru rishaka abantu bababarirana noneho tukubaka ku Rwanda rw'amahoro Rwanda rugendwa Rwanda rw'amata n'ubuki kuko igihe cyose uzagenda n'inzika uzagenda n'ibibazo abanyarwanda twarababaye twarashavuye abanyarwanda hirya no hino ntawe uzajya ngo usange hari umunyarwanda wishimye utarahuye n'ibibazo ahubwo icyo dukwiriye kureba ni bya bindi baririmba ngo aho kwica giteri kimutera ikintu cyateye ibi byose ni iki n'abanyarwanda bagomba kwicara bakavuga ya neva egene nyayo ho kwavuga bati ibi ntibizongere kuko tugiye kuba kurwana nyarwo iyo kindi abanyarwanda nk'uko bakane bagombye kureba bagira umutima w'urukundo no kubabarirana mu nzira z'umusaraba zose twagiye ducamo dufite ibibazo byinshi bababwira ngo abanyarwanda bafite ibibazo byinshi njya mvuga nti abakigana abanyenduga barafite ibyo bapfa abahuta abatutsi bafite ibyo bapfa abanyiginya n'abega bati urucuncu byagenze gutya urumva ko ari ibibazo bikomatanyije amateka mabi y'u Rwanda twiye twese kuzicara tukavuga tuti dushyizeho umupfundikizo igihe kizajyaho dushyireho umupfundikizo ariko mu kwezi ndagira ngo abantu bagire imitima yo gutekereza icyo nyagasani Imana isaba abanyarwanda ni ukugira ngo tubabarirane kuko burya iyo uheranwe n'ishavu n'agahinda k'ibyakubayeho ntugire ya ntambwe yo kubabarirana byanze bikunze umutima wawe uburimo wiyangiza uburimo uri kwiyica kandi wenda wakwishe arimo yisekera ahubwo rero yubabariye rero umutima wawe ububaye umutima usukuye nawe wababarirana bikabagenda gutyo wakoze cyane rero Silver Mwizerwa aka kanya waduhaye kugira ngo tukubaze ndetse unatange ibitekerezo ku bijyanye n'umutekano turakwifuriza ibihe byiza twaganiraga uri i Kigali mu Rwanda kuba dukurikiye nyine tubibutse yuko Silver Mwizerwa n'umwe mu barwanashyaka bimena ba PS mbera kuri yatangiranye nayo ari mu bayishinze ibihe byiza rero Silver.